hano harimo tegereveriya kugenda kugera hariya ku muhanda prinsipale bari gukora, harimo gereveriya, aka ni agahanda ka karitsiye kakiri munsi yaho. Hariya gereveriya zirangirira. Iki ni ikibanza cyose. Aka ni agahanda ka karitsiye ni kumanukamo karimo munsi y'icyo kibanza kujya aho gitangirira. Gitangirira aha hantu harimo tegereveriya. Ikibanza ni iki, ni aha gatangirira kameze nk'agashumi. Kuva hariya mu isantere, mu isantere niho umuhanda prinsipale bari gukora. Kuzamuka akagenda kagera ku tegereveriya ya ruguru.